Eh? Yes, nk'ibisanzwe ni Seka TV, nk'ibisanzwe nge nitwa Samuresi, mukomeze gukurikirana Seka TV. Nk'ibisanzwe ni street interviews. Nk'ibisanzwe tuhuye n'umutipe hano rwose. Umva wa kigabo we, umva bimeze bite? Wewe cyoburetse, pardon, je fresh. Bimeze ute wowe? Cyoburetse, ndivugana n'umuntu ndi mideni, umuntu andi mideni yewe. Ko wasinze? Umva we, none mubwire ahite agira ayoreze kuri simukadi. Umva, nkubazeho gato. Mubwire agira, kuko ndi kubona hari umuntu turi uje kundeba akasinze. Reka manze ngire ndahita nongera muhamagare, niyo ndarya saa 6, sawa? Uyu ni umugabo wacu, ndabona ntazi rwose. Aha, amakuru yawe? Bite byawe? Ni byiza, amakuru? Makuru ni aya radiyo saa 12, ntabwo nigeze numva radiyo ngewe. Ndi kuvuga umeze ute? Meze ne uburyo meze, kugira ngo umuntu ambaze uburyo meze ngewe ahitamo inote y'1000, nkahita amubwira amakuru yanjye uburyo meze. Okay, ko mbona wasinze? Ese wanguriye? Ko wasinze ku manywa? None ubu wowe ufashe urwandiko ukambwira ngo kuki nasinze, ubundi ni iki kikugeza? Ni utubazo nashaka kukubaza duke. Witwa nde? Nitwa Mibambwe. Nanjye nitwa Senzoga. Senzoga, niyo mpamvu wasinze ku manywa y'ijoro? Ariko ntabwo nasinze njye, ntabwo nasinze kuko Ngo ibiciro barabimanuye, ngo n'iby'inzoga byose, ngo niyo mpamvu. Ibiciro by'inzoga? Bimeze bite? Nimba baramanuye ntabwo mbizi, kuko ntabwo njya ndara inzoga, kuko iyo mbyutse na mu gitondo, mbyutse mu gitondo itangira ngiye itanywa inzoga, nderanguruza amavide. Uri Kazizi? Ni oya, mfite icyo mpfana n'Akazizi. Mufitanye isano? Eh. None se uratangaza iki wa mugabo? Ndatangaza iki kintu? Ndatangaza inyota, ndatangaza inyota. Ufite inyota, mbona wasinze. Mugurire agacupa nimba ushaka ko tuba inshuti. Kandi mbona wasinze, uracyashaka izindi? Njyewe ntabwo nyishaka izindi, njyewe nshaka ko ngurira agacupa. Okay, ngiye kuvuga ibintu bisubiremo. Njyewe Uri muzima, nubibasha ndahita nkugurira agacupa. Inzoga. Twagiye, vuga ngo mwabagabo mwaho bahababoheye, bisubiremo. Ko ibyo bintu bigoranye, subiramo numve. Mvugira ati ngo mwabagabo mwaho bahababoheye. Mwabagore nyamahinga Yesu kandori mwaba, subiramo nongere numve. Vuga ngo mwabagabo mwaho bahababoheye. Ndagaswe, mwabagabo nyamahinga Yesu, icyo kibazo Kirakunaniye, ubwo agacupa uragahombye. Oya na Kubaza ikindi kimwe nikikunanira, ubwo ni njyewe uri bugurire, yego. Kukugurira ikindi ndahita nyitsinda. Urashaka agacupa? Vugira ati ngo Karisa rushasi ijwi. Karinda rushasi ijwi, nyamahinga Yesu mukandori. Karisa rushasi ijwi. Karinda rushasi ijwi. Karisa. Karinda Karisa rushasi ijwi. Nkuko mbivuze. Ongera usubiremo. Byakunaniye, nguhaye ongera ugerageze rimwe. Karisa rushasi ijwi. Karisa rushasi ijwi.